Ndabashimiye mwese mwakoze subscribe kuri iyi channel. So uyu munsi rero nanone mu gice cy'imyidagaduro tugiye kurebera hamwe amakuru aba ari kugenda avugwa. So Tiwa Savage yahishuye ikintu gikomeye cyatumye ajya mu muziki, muri muzika nyine birumvikana. Umuhanzi wo muri Nigeria Tiwa Savage yahishuye ko yabaye umuhanzi kubera umusore yakundaga. Umuhanzi Tiwa Savage aheruka mu Rwanda yahishuye icyatumye yinjira mu muziki, avuga ko rwari urukundo yari afitiye umusore wakundaga guhora hamwe n'abahanzi. Yes, ibi Tiwa Savage yabitangaje mu kiganiro yagiriye kuri MTV Live ubwo yari mu gikorwa cyo kwamamaza filime ye ya Water and Garri, ndetse ni filime yavuze ko izasohokera muri Amazon Prime Video, ikaba yarashowemo na Tiwa Savage, igatunganywa na Unburn Sound. Okay, aha kuri urubuga rushyirwaho filime muri Nigeria, Amazon Prime Video, Water and Garri izaba ibaye ya mbere muri uyu mwaka. Ku ruhande rwa Tiwa Savage, ibintu yakundaga kuva kera ari umwana kwari ugukina filime, gusa ngo aza kwisanga muri muzika kugira ngo yiyegereze umusore yakundaga. Aha rukundo sha rukundo we. Ati: "Iteka numvaga nzaba umukinnyi wa filime, nkanahora nkina. Gukina filime nibyo byari ibanze kuri jye mbere y'umuziki. Rero nagiye mu rukundo kubera umusore nakundaga wahoraga iruhande rw'abahanzi. Rero ndavuga ngo cyama nka nyine ndavuga nti reka nkine filime, yes, cyangwa se ngerageze kujya mu muziki." Aha ngo ibagirwa gukina filime werekeze mu muziki. Wumva uko aho ngaho nibwo yatangiye, inshuti zimwe na zimwe zatangiye kumubwira ati: "Erekeza mu muziki kugira ngo ubashe gutsinda ibyo ngibyo, so ubashe gutsinda uwo musore nyine." Tiwa Savage ni umwe mu bahanzi bakomeye cyane cyane mu muziki wa Afurika n'isi muri rusange. So mu by'ukuri rero sha urukundo navuga ko nicyo kintu cyatumye Tiwa Savage rwose yinjira mu muziki. Urumva ko yarakundaga kabisa pe. Sha umva ni ukuri kose. Aha sasa rero dukunda kuvuga ngo Tiwa Savage yavuze ko kwinjira mu muziki bitewe n'umusore yakundaga cyane cyane, ari nawe umusore nyine wahoranaga n'abo bahanzi, kugira azabone ukuntu amwiyegereza. Donc nibyo byatumye yinjira muri urwo ruhando rwa muzika birumvikana. So Tiwa Savage yavuze ko urukundo rwe rwa mbere rwari muri sinema. Donc ni ukuvuga ngo yifuzaga kwigira muri sinema, ariko ubwo ntumbaze uko ubwo yagiyemo aho ngaho. Birumvikana ko n'urwo rukundo yakundaga uwo musore bigatuma yirundurira kuba yajya mu muziki.